ザボリン社。¡Suscríbete al canal!
amavuta guha isura nta sura wagiraga amavuta guha agaciro mu muryango baraguciye mvuga tuzapfa ntacyo wimariye nshakira iyo ndirimbo ngo yarahatubereye nze mwere turataramira imana igishaka kibe hahandi n'ubundi napfuye birangiye n'amakipe yatsinze araserebura kandi hari n'igihe atsindwa akakidukora twari twizeye insinzi barangiza bagatsindwa kuri sitade bikatubabaza none twebwe turi imbere y'ikipe itagitsindwa yitwa ikipe y'ijuru ihera mu kwa mbere itsinda ikageza mu kwa cumi n'abiri yatsinda isoko ryo gutabara bera abamwikomejeho ntibaburana ntibabwirirwa iyi kipe yihabwa icyubahiro ikomerwa amazi ikipe y'ijuru n'imana irakabyara agahera amavuta aguha agaciro bakavuga tuzapfa ntacyo wimariye uzapfa uzerera uzarindagira wakwikoza ahantu gakeya wabwira uwiteka ndavuga ati n'uwiteka nza gutabara nzagukuraho umwaka nzagukuraho karande z'iwanyu nzakuzamura uzaba ukomeye iwanyu wagira ikofi hano bakavuga bati inama iraba ari uko karora aje nataza ntabwo iba imana iduha amavuta mu izina ryane komera imana Yibuka intare zawe ishwanyaguza, yibuka idumuriza
imana duhaye ko hariho bifuza ibi bintu babibuze hari ibihugu wajyamo ugashaka igitirano kakibura ariko tugize imana mu gihugu cy'u Rwanda n'ahandi hake hake na hake ariko twe tugize imana tugize amahirwe reka tutangarize isi ibingibi mubona igitaramo tuzagikomereza mu ijuru Yesu azaza Yesu azaza iyadukuye ku birago ikadukura mu bishangara ikadukura mu mbagara ikadukarabye imyaka ikadusigumye ari umwera twari dufite ikaturinda kurira ku rukoma hari mu nkoko ikadukura kurira ku nkoko ikabikugejeje no ku iparato ikagukura ku rutara ikabikugejeje kuri dodoma ikagukura mu bishumba ikagukura kutujumba dutonya wafataga nka 17 icyarimwe wewe ukuntu ari duto ukabona ntiwabiva ukagiturira rimwe ari 15 idukuye aho ngaho ikabiguhaye imvange z'ibirayi zirimo amavuta igukuye mu kwisiga amamesa n'amavuta y'inka uyu munsi ukamubasha no gukubitaho ka fondo te ukaryanisha umukara n'umweru icyatsi n'ubururu yewe komera imana amashyi wiko ibyo bitume dukorera imana twirinda ibyaha twe kwikamira mu kitose nta kitakoze ibyo byose mvuze nge byambaye ari iyo myati wabaga washyiramo igiceri kikajyamo ari ugucanisha imbagara none umunsi muracanisha gaze koko ugatinyuka ngo mabuja turateka dore ba mabuja sha ni mabuja turateka iki mukikiriza nta nisoni ba mabuja mwe ba mabuja haleluya imana yacu izabikora ku mugaragaro izuba rigize rite kubitaho iyo ndirimbo mwereke kubitaho kubitaho niho hahandi Sakala kupa tukuni changwa wakati kila.
kora giye kubiniga rimwe yongera ibinige kabiri yongera ibinige gatatu yongera ibinige ibitembagaze hose uzajanye sinazimya uzajanye sinazimya zaburi nshya You are to me as I Hari igihe narwaye ndaremba Nangira gutekereza ku rugendo rwo mwisi ndurangije Icyo gihe ndahumiriza cyane Ntegereza ko nahinguka mu rurembo rw'iwacu ndabibura Iye baba we maze ndababara Hari igihe narwaye ndaremba Nangira gutekereza ku rugendo rwo mwisi ndurangije Icyo gihe ndahumiriza cyane Ntegereza ko nahinguka mu rurembo rw'iwacu ndabibura Iye baba we maze ndababara Ariko n'ubundi niyo yayo Gakondo ngiriya turayitashye Ariko n'ubundi niyo yayo Kuko amaherezo y'inzira ni mu nzu Turabarizwa muri iri cumbi Gakondo ngiriya turayitashye Cyenewe kurutitangira Agaciro k'ubuhamya bwa muntu ntikareberwa Nuko yatangiye arebe uko yarangije Ijuru rikorerwa tukiri bazima Icyo waremewe gisengere Imana imbaraga ugisohoze Nahubundi bwo ucyahava umunsi umwe Iherezo niryo rikenewe kuruta itangira Agaciro k'ubuhamya bwa muntu ntikareberwa Uko yatangiye arebe uko yarangije Uri korerwa tukiri bazima Icyo waremewe gisengere Imana Imbaraga ugisohoze Nahubundi bwo ucyahava umunsi umwe Ariko n'ubundi niyo yayo Kuko amaherezo y'inzira ni mu nzu Tubabarizwa muri iri cumbi Gakondo ngiriya turayitashye Ariko n'ubundi niyo yayo Kuko amaherezo y'inzira ni mu nzu Tubabarizwa muri iri cumbi Gakondo ngiriya turayitashye Thank you.
imbaraga z'amaboko akomeye nyuma y'ubuzima bwo kuba mu isi tuzaca mu rupfu kuko Yesu yaruhinduye irembo ryo kwinjira ubutumwa mbaha ntimurutinye abazagenda mbere muzabibabwira ko natwe turi inyuma amarembo natwe twemeye kuyinjira nkeneye ubutumwa bakunzi banjye abimana yarindishije imbaraga z'amaboko akomeye ubuzima bwo kuba mu isi tuzaca mu rupfu kuko Yesu yaruhinduye irembo ryo kwinjira ubutumwa mbaha ntimurutinye abazagenda mbere muzabibabwira ko natwe turi inyuma amarembo natwe twemeye kuyinjira Kono njiri ya tuwaitashe Ayuko mundi liyo yayo Kuko maerezo inzira ni mundu Tuwabarizwa muliri chumbi Kono njiri ya tuwaitashe Tugushimiye ko waduteguriye gako pose na randoma evone nubwo turuha nubwo tunyagirwa nubwo izuba riduteza umucucu ibicurane bikadufatana n'imbaraga sazo muri anegisi mu masengesho nubwo imyenda yikunja nayo kugura ipasa kabura hari n'amato pasayo Mashaka kabyimbira mu mabera yabanyirayo abana babuza akanya koko nka kubera umwanya wacu tuha imana ufite gakondo wateguriye abagukunda ntabwo uri umunebwe warubatse waduteguriye aho tuzaruhukira imiruho izina rya duteguriye rihabwa icyubahiro mu izina rya Yesu turirimbire Imana iguhe umugisha Uwiteka niwe mana Kano kano ni keza ariko moyo mukigije yo nibakavaho Ngira ngo binyorohere kurushaho Kagakeka kanje kahoza ha Ongera mukandamburira ha Mugore ufite igitenge hafa kinzanire turirimbira Imana Nubundi Yo ya yo utakuvuga yavuga se wahehe yavuga nyina wahe yavuga bakuru bese oya mana tuzakuvuga warakoze warakoze mana warakoze warakoze yewe mana warakoze iye iye umugabo ni kabiri gutegura kubaho Iguhesha imbaraga zo gutegura iby'ubuzima byagutunga ariko no gutegura kuzapfa biguha imbaraga zo kubasha kubana neza n'abantu kugira ngo utegure gakondo yaho uzataha kuko ijuru rikorerwa tukiri turi bazima twibeshaho ntidusebye Imana yacu turi bazima muri uko kwibeshaho tunakorera Imana tukazaba turi gutegura aho tuzaba mu ijuru n'ubundi niyo yaya pa Mani dutera gashinge karimo umuti witwa kutita ku byisi bizatume dusoza tudasebye kandi kidusebya twiriranwa tukanarara Tareno zambe no fisare na ki engani ngazima nyani potezaye yuyu benitorisa esha izo mbaraga nta handi wazikura keretse muri Yesu
uwo niwe wenyine witwa imparatura mabuye ya rugereka mashyamba yatinze ku musozi witwa mu bicuku by'amajoro atinze kurera yono yahabangira uruhetame rw'umuheto warwigonzi uruhetame rw'umuheto warwigonzi ugondoka ababisha bose bakabwiriranira igihumura guhera bakazanza mu kudasebye kandi kigusebya gihari uruhetame rw'umuheto reka mbereke gato ndirimba uko barubanga bawubanga baca bugufi bakiheta su forme y'umuheto uyu ni umuheto warwigonzi bawita gushaka mu maso h'Imana ariko wagondoka ababisha bose bakagwiriranira igihumura guhera bivuze ngo mu gusenga tuhabonera imyambi mu gusenga turahaforera twayarangiza abazimu bakagwirirana bakazazanza mu katudasebye kandi kidusebya cyari gihari tukahavana imbaraga zidushoboza kweguka tukema tukagororoka umugongo turebye uwo wagorora umugongo hakoreshejwe inkoni ariko arangije na wagorora umurongo maze ubugonge n'ingonga byari kutwonka amaraso abigongera mu ikorosi rya Gorogota arangije agorora amapine yerekeza hepfo iriya mwanya mutezi amujaburira akantu akamujarika ahantu we amujuju by'ukuntu amujogora umugongo aramutagangaza intagarira ziba kuva cyagihe kugeza n'ubu shitani aracyapfoba iya mujogoye yongera igira ite imujogore mukeka we bakwigizeyo tayiwe ni murake mvuge imana ivuge mpagaze neza cyangwa nyivuge mpengamye tu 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 mbangu dudango naha nanjye mba nirwanaho have have Yesu we Yesu Kristo mwami w'abakirisitu mendi wakana tota sizima ndumva ndi gufashwa reka ndirimbe vuba ibisazi biri kugenda bigwira Icaye kuri yale pe iravuga itibare byose ndabi hindura bishya icaye kuri yale pe iravuga itibare byose ndabi hindura gishasha uko kigiye kwaduka se ntimuzakimenya nzarura inzira mu butayu ntembeshe imigezi mu kidaturwa ibya kera nimugibuke kandi byashize mwe kubyitaho nzongera nkore ibindi uwiteka nyiringabo arirahiye ati dore ngiye gukora ikintu gishyashya ubukwe kigiye kwaduka se ntimuzakimenya nzarura inzira mu butayu ntembeshe imigezi mu kidaturwa ibya kera ntimubyibuke kandi byashize mwe kubyitaho izongera ikore n'ibindi Thank you.
zuba nkuhishe n'ubundi uturutse burengera zuba ya miriro wabonye yacanwe n'umwanzi satani nzajya nyizimya Muhishe n'ubundi uturutse burengera zuba iyo miriro yose yacanwe n'umwanzi satani nzajya nyizimya mwana wanjye nzajya nyizimya kuba kurutonde rw'abatabarwa dore nawe wagezeho ibikureba ikijisho dore imana ibifashe mu ngoto ugiye kubiniga yongera ibinige ibitembagaze hasi kuko imbaraga zibishoboza ari nta muntu zitira na nyuma yazerira kora izagira icyiza yima abayubaha bose izabashyiriraho agakinga k'amakuba ku rutonde rw'abatabarwa dore nawe wagezweho ibikureba ikijisho dore imana ibifashe mu ngoto igiye kubiniga rimwe yongera ibinige kabiri yongera ibinige gatatu yongera ibinige ibitembagaze hose kuko imbaraga ziyibishoboza ari ntawe izitira nzamurira umukeka wigira habareba cyane bose murabyibuka ko indirimbo ya mbere n'iya kabiri dufashwa twicaye ahantu hemewe ni muri tribune y'icyubahiro hepfiriya muri VIP niwo bemererwa guhagarara n'intebe intebe ariko na nawe kubuzi yuko hari ibintu utabona jya uzinduka wicare hafi bitewe n'impamvu zawe sibyo kubera ku mpamvu z'igihe wavukiye jya uza mbere wicare hafi kugira ngo utabangamirwa VIP biremewe ukenera guhaguruka ubwo azajya agenda gake ajye muri VIP ahaguruke hanyuma abanyamasengesho bemererwa kubyinana n'umukozi w'Imana sawa mwebwe mwarabohowe bikaze mwebwe murabyemererwa ariko mutarenzaho
Ngize amahirwe yo kugaruka ku cy'inteko ari hashize iminsi itari mike ariko igihe maherukira bari bampanuriye bambwira ko Uwiteka agiye kumpa none yarampaye barongera barampanurira bambwira ko Imana igiye kumpa kudufaranga udufaranga natwo maze iminsi ndi gutera imbona ahantu nkabona turimo turagenda tunsanga barongera bampanurira ko muri utwo dufaranga Imana impayemo inzu mu mujyi wa Kigali hashize iminsi itatu mvuye kuyishyura urumva uko bisa kose mbo ndacyari mu bukode ariko mfitemo iminsi 15 kugira ngo yange mbanze nyanogonoremo nindangiza nyivemo nje mu nzu yange iri mu gipangu cyayo harimo umuriro na konteri yaho y'amazi ubwo ni cash power na konteri mu gipangu cya broke sima ifite porotayi y'urugi rw'icyuma ikagira inzugi za metalik urw'imbere n'urw'inyuma ikagira parafo n'ibyumba bitatu ku mukingo ahantu hejuru heza ifite imbuga ya beto kandi kuri gare ya Karuruma Pasika niba uzajya gutura igasanze n'inyuma yawe uzagenda nge ni Karuruma hafi ya Nyabugogo ibyo mwamanuriye byarafashe umwuka w'iteka bagarukeho mwongere mu mpanurire hanyuma bari banahanuye ko umugore wanjye Imana imuhaye ubucuruzi ikamuhihirwe muri bwo nibwo tumaze iminsi tubonamo umugisha pasikari warabizi umugisha waraje aleluya yashoreranye na Mina oya reka mbabwize ukuri nubwo narya kawunga ariko ndi mu nzu yanjye nakodesha nta muntu ufite ishyari ngo aceceke ariko umuntu udafite ishyari yitunatuna nshimira Imana tuyiterere haleluya rimwe kabiri gatatu cya umva ko inyanza bogeza uyu munsi turogeza Imana nta wundi ubyiyumvamo ngo ayitere kabiri gatatu hari ukuntu abantu bagiye babitubwira bakatwese ikoroka nta n'inzu babonye njyewe narayiguriye ku mafaranga nibye icyangombwa cy'ubutaka barakimpa nzajya gukora mitasiyo ejo bundi ku murenge wa Jabana indirimbo ngiye kuririmba yitwa n'ubundi niyo yayo iyi ni indirimbo nahimbye maze kuzuka ubwo narwaraga nkahwera bakanjyana mu ijuru bakahanyereka nkagaruka ku isi nyuma yaho bamaze kumbwira ngo subira ku isi imirimo irakomeje hanyuma nezezwa no kuba ndiyo ariko mbabazwa no kubona ngarutse hanyuma yaho rero naje kugira gutya nanone najya nisinzirira nkumva baranyibye iriya bajya batwiba ukumva kuka kakuvuyemo ngo pyu nkagenda nagereriya mu birere ntegereje Imana ntarayibona na Yesu ataraza nkumva barambwiye ngo waryaga umunyenga w'uko abera bazatangwa busubiye y'akazi karacyakomeje murabona gakomejera yo mpita mvuga nti nkurikije ukuntu nahabonye ari heza n'ubundi niyo yayo nararwaye nyuma yaho ariko nzasubirayo